bya telefone urapfuye. Ese mbaye iki? Ibiki bibaye? Baba polisi bavuye hano bagushaka. Hano se gukora iki kandi nonanga n'ubuhabaranze. Noneho mise mbabeshya. Barambwiye ngo Grace ari. Mpita mbabeshya ngo ntawe uhari. Ngo reka dusaka inzu yose turebe ko ntawe urimo. Ndababwira ngo nta burenganzira mufite bwo gusaka inzu y'abandi genda umushyitsi nimuzana igipapuro cyerekana ko muri buyisake. Akorewe n'abasazi. Nose barashaka gusaka ubwo burenganzira nyine bamuhawe. Ndabangiye nyine ndabaga genda umushyitsi muri uru rugo. Nose bari hehe? Bagiye ndabakingure baragenda. Ariko baravuze ngo ko bagiye. Wabibonye neza ko bagiye? Bagiye nabiboneye si nkingure nkongera nkakinga se. Nasundi kucyo wabakinguriye. None se ngene ari kubona imodoka bavuze amahoni nkabura gukingura. Ariko wumva kwibananya gasasha. Gra no bindangiriye. None wo harimo wawundureba nabi. Umwe turi nete. Wawundureba nabi yarayima mbwira. Ngo mukongo uravugisha kuri nta urimo. Ndabagana kuri nta urimo yagiye. Ibaze ko nagaye ngo maze n'amasaha 5 wagiye. None urashikirana kubi yanjye sura yanjye. None ukuntu yakuvugaga. Hey, nguki? Ngo Grace. Ngo yagiye he? Ndapfuye. Karabaye. Kwezi ko byarangiye ibintu by'abara abantu. Ibintu turabikemura dute. Babarira umbwire. Muko. Ndeba hano. Iminsi y'igisambo ni 40, iminsi y'igisambo ni 40. Ubu tayari uwitwa Deborah nawe akaba yinjiye mu mubare w'abantu bakekwa cyangwa se mwabara abantu bari gukurikiranwaho iperereza nawe akaba yinjiye mu mubare bitewe n'ibintu bye byo kubeshya cyangwa se kuvuga ibintu byinshi bitandukanye cyane ko ngaho mufatiye mu cyaha cyo kubabeshya ngo Grace nawe hari bikaba bigaragaye ko yamuhishe binasobanuye ngo amakuru yose y'umuntu witwa Grace arayafite. Ngaho nguko rero kw'ibya Grace na Emile byakomeje kugwamo inshishi, ibibazo byabo byabaye ibibazo gusa niba wishimiye kuba umuntu witwa Emile ndetse na Grace barimo gukurikiranwa cyane, polisi ikaba yashyizemo agatege unyandikira se muri comment ngo amen kuko n'umuntu witwa Kamarade nawe hinduye ibitekerezo ubu ngubu ari gukora noneho ibintu bizima gusa. Mwabonye ko yatangiye kujya ababaza ataciye ku ruhande babwira ati ngiye ni mu bwiza ukuri nta muntu ngikeneye ko akomeza kunjijisha ngagira agatambaro ku maso, ahubwo nimumbwire ni ibiki bibera muri uru rugo, ni ibiki mukomeza kumpisha. Gusa ikintu nababwira cyo mwabyisirizingamo gute umuntu wakereje inzego z'iperereza cyangwa se akomeje kugora polisi agakomeza gutuma imwirukankaho gutya, igihe azaramuka afashwe ntabyo kuburana no guhita akatirwa burundu, ntabyo kureba ku ruhande nta n'imwe dushyizemo. Ni kigaragaza ko rero na polisi nayo ubwayo ishobora kuba hari ibintu yaganiriye na Kamarade bakamubwira ati wowe baseriye ubumuke kuko n'umugore we ashobora kuba yabikora. Kamarade hanga n'umugore yambanjije kuba yamurekura aravuga ati niyo nasanga ari we nahita mwirukana cyangwa se nkamurekura akagenda, nta muntu hano nzahishira yakoze icyaha. Nguko rero ko Kamarade yatangiye gufata imyanzuro ikaba iri kugira ingaruka kuri Grace ndetse na Emile. Ngira ngo mwabyumviye ko Grace yarimo kubwira Deborah ati mfite ubwoba bwinshi cyane bw'uko uwitwa Kamarade, umuntu witwa Kamarade rwose ashobora kuzaramuka amenye ko ibi byose byabaye mbizi, nkaba naramubeshyaga ntaregeze mu bwiza ukuri agahita antakariza icyizere. Nicyo kibazo mfite cyonyine. Naho iby'umwana hari igihe abyumva nk'impanuka, ariko ikibabaje ni ukuntu azasanga byose nari mbizi ndetse nanjye ubyihishe inyuma. Deborah amubwiye ati rero n'ubundi urabizi ko ari wowe makosa ugenda uyakora uko ibintu byinshi bidasobanutse
wagiye uvugisha ukuri ukareka kwigira ngo ufite ubwoba, ese mujya kwica umuntu ko wagiye wiruka nk'imbwa yabonye inyama. Rero urumva ko kabisa umuntu witwa Grace ubu ngubu ari mu bibazo kandi atabasha kwikuramo bitewe n'uko yabyishyize maze ko byoroshye, ariko sahizi biramukomeranye. Rero umuntu witwa Kamarade nawe yagiye kuzana Emile, gusa ntabwo turamenya ngo Emile ese n'ibiki bavuganye, n'ibiki yavuganye na polisi bigatuma abwira azafata umuntu witwa Emile akaba amucyuye mu rugo, ntabwo turabimenya. Gusa ni mu rwego rwo kugira ngo bakomeze bakurikirane iperereza badahungabanyije umuntu wo kwa Kamarade, ariko Kamarade ubu nta mikino akirimo, nawe arimo kubacungira hafi kabisa. Uko byagenda kose niharamuka hageze umwe ukora ikosa azahita amushyirishamo ntacyo arebyeho. Ngaho nguko rero uko ibyabo birimo kugenda. Ikindi kandi umupolisi mushyashya bazanye ashobora kuba ari we wazanye ibintu byo kuva ngo bakore iperereza gutya bariseriye, kuko mbere hari harimo ubunebwe ndetse no kugenza ibintu gake, ariko aho aziye ibintu rwose bari kubishyira ku murongo, aho umuntu wa mbere yari yambaye n'ipingu byarangiye. Usibye ko nanone utafunga umuntu utaraburana aba atarashinjwa icyaha. Ubwo rero turacyategereje ngo turebe. Gusa umuntu witwa Grace akomeje kugaragaza ibimenyetso by'uko hari ikintu azi, afite ibintu azi neza kuri biriya bintu by'urupfu rwa Mutoni, bitewe n'ibintu bye byo kugenda yinyuraguramo asubiramo utuntu n'utundi. Reba nk'igihe baza gufata Emile, bishoboka ko ari nawe watanze impapuro zimurega, avuga ngo niwe kabisa wabikoze. Ubwo rero urumva ko ari nabwo polisi bazaga agahita avuga ati njyewe n'undi ni Emile wabikoze, byose niwe wabikoze, niwe wishe Mutoni ndetse acana mama Mutoni ururimi. Ibyo bintu Grace niwe wahise abivuga, bihita binagaragaza ko uko biri kose ashobora kuba ari we wareze Kamarade, kuko ntabwo niwe wari wareze Emile, kuko ntabwo Kamarade yari kujya kubivuga nta kintu na kimwe aziho. Kandi ikindi yaza kuba ari we wanabikoze, ntabwo yari kujya kuzana Emile ngo amugarure. Ikigaragara cyo rero Emile nta kintu yigeze avuga, nubwo yaje agatera Debora ubwoba ati ibyo nkubwiye cyo nuko nawe uzavuga ibyawe, ahubwo utekereza ibintu uzasobanura wimbaza ubusa. Ubwo rero ibibazo bamubajije ashobora kuba nta kintu na kimwe yigeze atanga, gusa ahangaha yashyize Debora mu rujijo. Rero ibiriya bintu byo kuba Grace yarashinjije Emile cyangwa se akaba ari wowe ushobora kuba wari wamureze, nibyo byatumye na polisi igaruka kuvuga ngo reka baze kureba umuntu witwa Grace bamubaze neza amakuru yose, bayamubazeho bumve ikintu ari bubabwire. Gusa Grace nawe nyine hariya ahubwo byatumye Debora agwa mu cyaha atari yiteguye cyo kubeshya, kuko ntabwo yari azi ko uriya mupolisi ibintu byose abishoboye, kandi burya twabonye ko ibintu byose arabishoboye. Mwabonye ukuntu yahise avuga ati okay, niba ari gutyo bimeze reka nurire urupangu njyewe mbyikemurire. Ubwo rero urumva ko uyu mupolisi kabisa aje nibashake bareke ibintu by'imikino. Gusa wenda nk'ibyo baba bari gushaka byo kuvuga ngo ese ngo ni ikimuzanye kigaragaza ko muje gusaka, byo nibyo, iki kintu kirumvikana, bagomba kuzana ibyangombwa bigaragaza ko bemerewe gusaka iyo nzu, ariko ntabwo bivuze ngo no kuba we ikintu yari ashaka nta nubwo ari ugusaka mu nzu, kuko nta bimenyetso bagikeneye mu nzu, ahubwo ikintu bari bakeneye ni umuntu witwa Grace. Wenda bakamubaza bati ibintu wavugaga wabikuye hehe, duhereze ibihamya. Buriya nonaha niwe ugiye kuba umutangabuhamya atangira ashinje Emile. Ubwo rero nicyo bari bakeneye, ntabwo ari ukuvuga ngo nuko bari baje gusaka. Ubwo rero ibyabo urumva ko byabaye birebire, nta rwego rwo kubicikiraho, ahubwo turimo kwibaza ese Debora ko yari yasabye umwanya Kamarade ngo zirirwe mu rugo, asaba gahushya,
bajyane gutembera cyangwa se bajye nko muri hoteli baganire. Turazi ko ashaka kumubwira wenda ko amukunda, ariko se muri izi situation zimeze gutya, kamarade atameze neza yararakaye, ese izi situation zimeze gutya birashoboka ko azabimubwira? Ese abari kubona azabimubwira akabyakira? Nacyo ni ikindi kibazo. Kandi Deborah nawe kimumaze kumubana kirekire. Niba rero hari ikintu wenda ushaka kuzamubwira ku bijyanye n'iby'ibyaha bari abantu barimo gushinjwa, ntabwo tubizi. Gusa urumva ko nawe ibyino ntabwo biri bumuze kumworohera naramuka yinjiye mu murongo w'abanyabyaha, cyane ko yabyinjiyemo bitewe n'uko urabona ko yatangiye kubabeshya. Ubwo rero niba muteza kamarade birahita biba ibindi bivuze ngo nibamara gusa umupolisi cyiza cyane ntabwo apfa guhita ibintu abibwira kamarade, bitewe n'uko saa izi ngizi hari amakuru menshi afite atigeze ahereza kamarade. Ubwo rero wenda umuntu witwa Deborah ashobora kurokokera aho ngaho, ariko mu by'ukuri rwose ntabwo Deborah azapfa kubona uburyo abibwira kamarade, cyane ko na kamarade ubu ngubu yamaze kurakara. Ubwo rero numva ko ibyabo ni birebire. So nakubwira ngo rero iyi filime ikomeje kuba nziza kabisa, yajije mu mure, byose byahindutse. We ikintu usabwa gukora ukande subscribe, ubundi ukomeze uryoherwe n'iyi filime nziza cyane, filime Urwibanga. Izindi episode zose zirajya zibageraho vuba. Kuba ejo filime itarasohotse nuko turi mu minsi y'imbeho, ikirere ntabwo kimeze neza, hari igihe rimwe na rimwe gitenguha. So rero cyo nkubwira wowe ni ugukanda subscribe, ugakanda no kunzogera, kugira ngo dukomeze kubana mu zindi episode za filime Urwibanga, ukuramo inyigisho kuri buri muntu. Nakubwiye ngo niba ubona iyi filime ukayireba buri munsi, ujye umenya ngo n'ubundi uri kureba ubuzima busanzwe bwa buri munsi. Rero ugerageze kuyisanishaho, ugire ibyo ukuramo, kuko ibi ni ubuzima bwacu busanzwe bwa buri munsi tugenda ducamo. Rero hano ugomba kuhigira ibintu byinshi cyane, ukagenda niba hari nk'umuntu wenda ubona agiye gukora nk'ibintu runaka bizamugiraho ingaruka z'igihe kirekire kandi akananirwa kuzakira, ukaba wamugira n'inama. Bityo rero nkubwira ngo ukande subscribe, ubundi twikomereze ku zindi episode za filime Urwibanga. Iminsi y'igisambo ni 40, iminsi y'igisambo ni 40. Ubu tayari uwitwa Deborah nawe akaba yinjiye mu mubare w'abantu bakekwa cyangwa se mwabara abantu bari gukurikiranwaho iperereza, nawe akaba yinjiye mu mubare bitewe n'ibintu bye byo kubeshya cyangwa se kuvuga ibintu byinshi bitandukanye, cyane ko bamufatiye mu cyaha cyo kubabeshya ngo Grace nawe hari, bikaba bigaragaye ko yamuhishe. Nasobanuye ngo amakuru yose y'umuntu witwa Grace arayafite. Ngaho nguko rero kw'ibya Grace na Emile byakomeje kugwamo inshishi, ibibazo byabo byabaye ibibazo. Gusa niba wishimiye kuba umuntu witwa Emile ndetse na Grace barimo gukurikiranwa cyane, polisi ikaba yashyizemo agatege, unyandikira se muri comment ngo amen. Kuko n'umuntu witwa kamarade nawe yahinduye ibitekerezo, ubu ngubu ari gukora noneho ibintu bizima. Gusa mwabonye ko yatangiye ababaza ataciye ku ruhande, babwira ati ngiye nimubwize ukuri, nta muntu ngikeneye ko akomeza kunjijisha ngo agire agatambaro ku maso, ahubwo nimumbwire ni ibiki bibera muri uru rugo, ni ibiki mukomeza kumpisha. Gusa ikintu nababwira cyo mwabyizirikamo gute? Umuntu wakereje inzego z'iperereza cyangwa se akaba akomeje kugora polisi, agakomeza gutuma imwirukankaho gutya, igihe azaramuka afashwe nta byo kuburana no guhita akatirwa burundu, nta byo kureba ku ruhande, nta n'impuhwe dushyizemo. Ni ikigaragaza ko rero na polisi nayo ubwayo ishobora kuba hari ibintu yaganiriye na kamarade, bakamubwira ati wowe baseriye ubumuke, kuko n'umugore we ashobora kuba yabikora. Kamarade ahangaha n'umugore yambanjije kuba yamurekura, aravuga ati niyo nasanga ari we nahita mwirukana cyangwa se nkamurekura akagenda, nta muntu hano nzahishira yakoze icyaha. Nguko rero ko kamarade yatangiye gufata imyanzuro, ikaba iri kugira ingaruka kuri Grace ndetse na Emile.
ngira ngo mwabyumviye ko Grace yarimo kubwira Deborah ati mfite ubwoba bwinshi cyane bw'uko uwitwa Kamarade, umuntu witwa Kamarade rwose ashobora kuzaramuka amenye ko ibi byose byabaye mbizi, nkaba naramubeshyaga ntarigeze mubwiza ukuri, agahita antakariza icyizere. Nicyo kibazo mfite cyonyine. Naho iby'umwana hari igihe abyumva nk'impanuka, ariko ikibabaje ni ukuntu azasanga byose nari mbizi ndetse nanjye ubyihishe inyuma. Deborah amubwiye ati rero n'ubundi urabizi ko ari wowe makosa ugenda uyakora, uko ibintu byinshi bidasobanutse, wajya uvugisha ukuri ukareka kwigira ngo ufite ubwoba, ese mujya kwica umuntu ko wagiye wiruka nk'imbwa yabonye inyama. Rero urumva ko kabisa umuntu witwa Grace ubu ngubu ari mu bibazo kandi atabasha kwikuramo bitewe n'uko yabyishyize maze ko byoroshye, ariko sahizi biramukomeranye. Rero umuntu witwa Kamarade nawe yagiye kuzana Emile, gusa ntabwo turamenya ngo Emile ese n'ibiki bavuganye, n'ibiki yavuganye na polisi bigatuma abwira azafata umuntu witwa Emile akaba amucyuye mu rugo, ntabwo turabimenya. Gusa ni mu rwego rwo kugira ngo bakomeze bakurikirane iperereza badahungabanyije umuntu wo kwa Kamarade, ariko Kamarade ubu nta mikino akirimo, nawe arimo kubacungira hafi kabisa. Uko byagenda kose niharamuka hageze umwe ukora ikosa azahita amushyirishamo ntacyo arebyeho. Ngaho nguko rero uko ibyabo birimo kugenda. Ikindi kandi umupolisi mushyashya bazanye ashobora kuba ari we wazanye ibintu byo kuva ngo bakore iperereza gutya bariseriye, kuko mbere hari harimo ubunebwe ndetse no kugenza ibintu gake, ariko aho aziye ibintu rwose bari kubishyira ku murongo, aho umuntu wa mbere yari yambaye n'ipingu byarangiye. Usibye ko nanone utafunga umuntu utaraburana abatarashinjwa icyaha. Ubwo rero turacyategereje ngo turebe. Gusa umuntu witwa Grace akomeje kugaragaza ibimenyetso by'uko hari ikintu azi, afite ibintu azi neza kuri biriya bintu by'urupfu rwa Mutoni, bitewe n'ibintu bye byo kugenda yinyuraguramo asubiramo utuntu n'utundi. Reba nk'igihe baza gufata Emile, bishoboka ko ari nawe watanze impapuro zimurega, avuga ngo niwe kabisa wabikoze. Ubwo rero urumva ko ari nabwo polisi bazaga agahita avuga ati njyewe n'undi ni Emile wabikoze, byose niwe wabikoze, niwe wishe Mutoni ndetse acana mama Mutoni ururimi. Ibyo bintu Grace niwe wahise abivuga, bihita binagaragaza ko uko biri kose ashobora kuba ari wowe wareze Kamarade, kuko ntabwo niwe wari wareze Emile, kuko ntabwo Kamarade yari kujya kubivuga nta kintu kimwe aziho. Kandi ikindi yaza kuba ari wowe wanabikoze, ntabwo yari kujya kuzana Emile ngo amugarure. Ikigaragara cyo rero Emile nta kintu yigeze avuga, nubwo yaje agatera Deborah ubwoba ati ibyo nkubwiye cyo nuko nawe uzavuga ibyawe, ahubwo ubutekereza ibintu uzasobanura wimbaza ubusa. Ubwo rero ibibazo bamubajije ashobora kuba nta kintu na kimwe yigeze atanga, gusa ahangaha yashyize Deborah mu rujijo. Rero ibiriya bintu byo kuba Grace yarashinjije Emile cyangwa se akaba ari wowe ushobora kuba wari wamureze, nibyo byatumye na polisi igaruka kuvuga ngo reka baze kureba umuntu witwa Grace bamubaze neza, amakuru yose bayamubazeho bumve ikintu ari bubabwire. Gusa Grace nawe nyine hariya ahubwo byatumye Deborah agwa mu cyaha atari yiteguye cyo kubeshya, kuko ntabwo yari azi ko uriya mupolisi ibintu byose abishoboye, kandi burya twabonye ko ibintu byose arabishoboye. Mwabonye ukuntu yahise avuga ati okay, niba ari gutyo bimeze reka nurire urupangu njyewe mbyikemurire. Ubwo rero urumva ko uyu mupolisi kabisa aje nibashake bareke ibintu by'imikino. Gusa wenda nk'ibyo baba bari gushaka byo kuvuga ngo ese ngo ni iki muzanye kigaragaza ko muje gusaka, byo nibyo, iki kintu kirumvikana, bagomba gusaba ibyangombwa bigaragaza ko bemerewe gusaka iyo nzu, ariko ntabwo bivuze ngo no kuba
we ikintu yari ashaka nta nubwo ari ugusaka mu nzu kuko nta bimenyetso bagikeneye mu nzu, ahubwo ikintu bari bakeneye ni umuntu witwa Grace, wenda bakamubaza bati ibintu wavugaga wabikuye hehe, duhereze ibihamya. Buriya nonaha niwe ugiye kuba umutangabuhamya atangira ashinje Emile. Ubwo rero nicyo bari bakeneye, ntabwo ari ukuvuga ngo nuko bari baje gusaka. Ubwo rero ibyabo urumva ko byabaye birebire, nta rwego rwo kubicikiraho, ahubwo turimo kwibaza ese Debora ko yari yasabye umwanya kamarade ngo azirirwe mu rugo, asaba gahushya bajyane gutembera cyangwa se bagiye muri hoteli baganire. Turazi ko ashaka kumubwira wenda ko amukunda, ariko se muri izi situation zimeze gutya, kamarade atameze neza yararakaye, ese izi situation zimeze gutya birashoboka ko azabimubwira? Ese abari kubona azabimubwira akabyakira? Nacyo ni ikindi kibazo. Kandi Debora nawe kimumaze kumubana kirekire. Niba rero hari ikintu wenda bishaka kuzamubwira ku bijyanye n'iby'ibyaha bari abantu barimo gushinjwa, ntabwo tubizi. Gusa urumva ko nawe ibye none ntabwo biri bumuze kumworohera naramuka yinjiye mu murongo w'abanyabyaha, cyane ko yabyinjiyemo bitewe n'uko urabona ko yatangiye kubabeshya. Ubwo rero niba muteza kamarade birahita biba ibindi bivuze ngo nibamara gusa umupolisi cyiza cyane ntabwo apfa guhita ibintu abibwira kamarade, bitewe n'uko saa izi ngizi hari amakuru menshi afite atigeze ahereza kamarade. Ubwo rero wenda umuntu witwa Debora ashobora kurokokera aho ngaho, ariko mu by'ukuri rwose ntabwo Debora azapfa kubona uburyo abibwira kamarade, cyane ko na kamarade ubu ngubu yamaze kurakara. Ubwo rero numva ko ibyabo ni birebire. So nakubwira ngo rero iyi filime ikomeje kuba nziza kabisa, yajije mu mure, byose byahindutse. We ikintu usabwa gukora ukande subscribe, ubundi ukomeze uryoherwe ni filime nziza cyane, filime Urwibanga. Izindi episode zose zirajya zibageraho vuba, kuba ejo filime itarasohotse nuko turi mu minsi y'imbeho, ikirere ntabwo kimeze neza, hari igihe rimwe na rimwe gitenguha. So rero icyo nkubwira wowe ni ugukanda subscribe, ugakanda no kunzogera, kugira ngo dukomeze kubana mu zindi episode za filime Urwibanga, ukuramo inyigisho kuri buri muntu. Nakubwiye ngo niba ubona iyi filime ukayireba buri munsi, ujye umenya ngo n'ubundi uri kureba ubuzima busanzwe bwa buri munsi. Rero ugerageze kuyisanishaho, ugire ibyo ukuramo, kuko ibi ni ubuzima bwacu busanzwe bwa buri munsi tugenda ducamo. Rero hano ugomba kuhigira ibintu byinshi cyane, ukagenda niba hari nk'umuntu wenda ubona agiye gukora nk'ibintu runaka bizamugiraho ingaruka z'igihe kirekire kandi akananirwa kuzakira, ukaba wamugira n'inama. Bityo rero nkubwira ngo ukande subscribe, ubundi twikomereze ku zindi episode za filime Urwibanga.